Mwaramutse, Yesu ashimwe. Turi kuri channel ya Gusenga by Mame Ebenezer. Rero ndagushuhuje, shalom mu gihugu cyose uherereyemo, shalom shalom. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Ebenezer. Karibu dusenge muri iki gitondo, dushyire Yesu hejuru. Reka turamye Imana muri iyi ndirimbo, amen. Mu bwisho bw'isumba byose habwize nk'ubuturo, haleluya, niho amavuta amsa n'izahabu y'imyelayo antemberamo. Ndi igiti hafi mugezi, ni ku mutima wanjye umerewe, no mu busaza bwanjye nzagumya kugira amakaka manitoto. Ni igiti hafi y'umugezi, ni ku mutima wanjye umerewe, no mu busaza bwanjye nzagumya gukira amakaka manitoto. Haleluya, shimwa Mwami. Wa mbere y'umungeri mwiza, cyo nakuburanye, umbazi bubisu ndyamishije iruhande rw'amazi adasuma, udutuniriza meza yanjye mu maso y'abanzi banjye bose, unsize amatwe y'amavuta, igikombe kirasesekara, untunganirija meza yanjye mu maso y'abanzi banjye bose, unsize umutwe, usize umutwe wanjye amavuta, haleluya, igikombe kirasesekara. Ushimwe Mwami, ushimwe aka kanya keza, ushimwe uyu munsi mwiza, ushimwe ubuntu bw'umunsi, kubaho ni wowe ubigena. Ushimwe kubw'iyi zaburi ya 91, ushimwe kubw'iyi zaburi ya 23. Mwami, turabyumvishe muri iyi ndirimbo. Ushimwe gitare cyacu, ushimwe byiringiro byacu, ushimwe ko mu bwihisho bwawe Uwiteka ariho duhishwe, ariho duhishe, ariho hahishe imitwe yacu, ariho hahishe igihimba cyacu, ariho hahishe amaguru n'amaboko, ariho hahishe ibyacu byose. Mu bwihisho bwawe Mwami niho hahishe, niho hahishe ubuzima bwacu, niho hahishe ejo hazaza hacu, niho hahishe imibereho yacu, niho hahishe mu byacu n'abacu. Mu bwihisho bwawe Mwami, mu bwihisho bwawe gitare, niho duhishamo buri kimwe cyose, niho duhishamo ibyo twifuza byose, niho duhishamo ibyacu ngo birindwe, niho duhishamo ibyacu ngo bidahungabana, niho duhishamo ibyacu ngo bibe amahoro, niho duhishamo abacu ngo bagubwe neza, ngo babe amahoro. Mwami, ndagushimiye mu bwihisho bw'isumba byose niho hatubereye ubuturo. Haleluya, ndagushimiye, icyubahiro n'ikibi cyawe, izina ryawe nirishyirwe hejuru, niwamamare Mwami w'abami. Niwamamare igitare cyacu, niwamamare nyir'ingoma, niwamamare mukunzi mwiza Yesu. Shimwa, shimwa. Iki gihe ari igihe cyo gusigwa amavuta mashya. Shimwa ko uyu munsi ari igihe cyo kongera kubona ibishyashya. Shimwa ko iki gihe ari igihe cyo kongera gusukirwa izindi mbaraga nshya. Shimwa ko iki gihe ari igihe cyo kureba ibishya, cyo kubona ibishya, cyo kugera ahashya. Oh haleluya, ngo nsize amavuta mashya, igikombe cyanjye kirasesekara. Turagushima ko igihe ari igihe ibikombe byacu bigiye gusesekara Mwami, bikongera bikamenyekana, bikongera bikaboneka. Oh haleluya, tukabibashishwa. Oh shimwa, shimwa gitare, amamara, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Turagukunda Mwami, urakoze Papa. Komeza uganze, komeza udusige turushaho kurabagirana. Amen. Dusome Samweli igice cya mbere, Samweli wa mbere igice cy'10 umurongo wa 6. Samweli wa mbere igice cya 10 umurongo wa 6 aravuga ngo umwuka w'Uwiteka ari bukuzeho cyane, uhanurane nabo, uhereko uhinduke ube umuntu mushya. Amavuta mashya, umuntu mushya. Umwuka w'Uwiteka ari bukuzeho cyane, uhanurane nabo, uhereko uhinduke, uherako uhinduka ube umuntu mushya. Uraherako uhinduka ube umuntu mushya. Reka dusenge umwuka w'Uwiteka akorere muri twe cyane. Twebwe nta gatuzaho, ahubwo ari muri twe, ahubwo akore cyane, akorere muri twe cyane, avugire muri twe cyane, agendere muri twe cyane, abane natwe cyane. Haleluya. Ngo urahera ko uhanurane nabo, urahera ko uba umuntu mushya. Umwuka w'Uwiteka ari bukuzeho cyane, uhanurane nabo, uhere ko uhinduka w'umuntu mushya. Atubwire umwuka akorerane natwe cyane, hanyuma kandi aduhindure tube bashya, duhanure. Iki ni igihe cyo guhanura, iki ni igihe dukeneye abahanuzi nyabahanuzi. Abahanuzi turabakeneye, abahanuzi barakenewe, abahanuzi ni beza, turabakeneye. Mu mwuka w'Uwiteka ari bukuzeho cyane, uhanurane nabo. Ngo hari abahanuzi bahanuraga ajya guhanurana nabo. Haleluya, mwamashimwe. Reka dusenge. Uwiteka we, turi hano kandi waduhayeho umwuka wawe wera, ari muri twe, agendera muri twe. Ndasenze mwuka wera w'Imana, kugira ngo umwuka wera wowe korana natwe cyane, korera muri twe cyane, vugira muri twe cyane, gendera muri twe cyane. Haleluya, tukumve. Haleluya, ukorane natwe cyane muri iki gihe, muri iyi saison, muri iyi myaka. Tugarukeho cyane, twiyereke cyane, tuvuganire cyane, turebe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Twuzuze cyane, utwuzuze cyane Mwami, utwuzuze cyane, utwuzuze cyane, duhanure cyane, duhanure, duhanure iby'umwuka wera w'Imana azanye cyane, duhanure. Iki ni igihe dukeneye abahanuzi bazima. Suka uyu mwuka duhanure, suka. Iki ni igihe cyo guhanura, iki ni igihe cyo guhagarara dushize amanga, iki ni igihe cyo gusoma mu mwuka, iki ni igihe cyo kubona mu mwuka, iki ni igihe cyo kugira ngo amaso yacu akinguke, iki ni igihe cyo kugira ngo mu mwuka hacu hafunguke, tujye twakira ibiturutse mu ijuru gusa, nka kwa kundi Yakobo yarose ngo urwego rurerure rushinze ruva hasi kugera hejuru, ngo ruzamuka, abamarayika bamanuka, abandi bazamuka. Iki ni igihe cyo kugira ngo tubone cyane mu mwuka, ni igihe cyo kugira ngo duhanure, amatwi yacu yumve, indimi zacu zigobotoke mu izina rya Yesu. Haleluya. Mwuka uraduhindure tube umuntu mushya, tube bashya. Dusiga amavuta mashya nk'uko uyu muririmbyi yabivuze. Dusiga amavuta mashya, tube bashya, dusige, duhindure, tube bashya, tube bashya mu buzima bwacu, tube bashya mu mikorere yacu, tube bashya mu migendereze yacu, tube bashya mu misengere yacu, tube bashya, dusenge neza, dusenge ku rundi rwego rushyashya, mu gusoma ijambo kwacu tube bashya, Mwami, mu kuryumva tube bashya, mu kwigisha abandi tube bashya, mu kugenda tube bashya, mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, ko uyu munsi ari umunsi wo kongera gukorana n'Umwuka Wera cyane, ko iyi ari saison yo kongera gukorana n'Umwuka Wera cyane, yo kongera, Mwami, tugahanura, haleluya, cyane kandi tugahinduka bashya. Twakiriye ubu buntu, ibyo byanditswe ku munsi wacu, ko Uwiteka yadutekerejeho, akaba adusukiye guhanura bundi bushya, akaba adusukiye Umwuka Wera akongera kuzura muri twe bundi bushya, akaba adusukiye ubundi buntu bwo guhanura bundi bushya, bwo kuba bashya, bwo kugendana n'Imana bundi bushyashya, bwo gukorana n'Imana bundi bushyashya, bwo kumva Imana bundi bushyashya, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, urakoze Gitare cyanjye, urakoze wa munyembaraga, urakoze wa mutabazi, urakoze Papa ko wadutekerejeho. Izina ryawe rihimbazwe. Haleluya, haleluya. Singizwa, ni wowe Mana, singizwa Mwami. Ndasenze Mwami, n'ibitava ku Mwuka wawe ibyo biveho, Umwuka Wera bisibe ibyari biri ku munsi wacu, mu izina rya Yesu. Bitava ku Mwuka w'Imana bishye, bikongoke. Uyu munsi turambitse mu biganza byawe Mwami. Uyu munsi Umwuka Wera atwiyoborere, uyu munsi Umwuka Wera atuganze, uyu munsi Umwuka Wera afata amaboko yacu, afata imirebere yacu, afata imigenzereze yacu, afata imigendere yacu, mu izina rya Yesu. Kandi agumye agenda ahindura mu mitima y'abantu, agenda ahindura mu mibereho y'abantu. Izina ryawe rihimbazwe. Haleluya. Asante Yesu, asante Papa. Amavuta asa n'izahabu y'imyelayo antembaho, amavuta asa n'izahabu y'imyelayo antembaho. Shalom, shalom, umunsi mwiza. Wibuke gukora subscribe na share, usangize abandi babyuke bisengere, nabo babashe kuzuzwa no gusigwa bundi bushyashya. Shalom.